Yesu nashimwe. Nezerewe Imana muri uyu mugoroba kuba nongeye guhagarara imbere yanyu tugiye kuvugana ku ijambo ry'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Burya iyo umuntu yageze mu nzu y'Imana aba afite byose, afite uburinzi. Haleluya. Aba afite amahoro muri we kandi aba afite gukora kw'Imana kuri we. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Reka tuzamure Imana icyubahiro abari imbere y'Imana kandi abiteguye ko Imana igira neza mutere haleluya, dushimire Uwiteka uba waturinze. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ibahe umugisha. Haleluya. Shimye Imana rero muri uyu mugoroba. Ni Imana igira neza kandi ni Imana ibana natwe mu bihe byose. Ni Imana idakangwa n'ibihe, nubwo abana b'abantu dukunda gutentebuka cyane, ariko ni Imana igira itera ishobora kimwe. Ni Imana ishobora byose. Kuri wowe nawe wizere ko ari Imana igize gute ishobora byose. Ni Imana ifite ububasha, ni Imana ifite imbaraga, ni Imana ifite gukora kurenza uko umwana w'umuntu yakora. Haleluya. Nta muntu wagukorera ngo wende no gusa nayo uretse no gukora nkayo. Nta n'uwakwenda gusa nkawe. Haleluya. Imana ni Imana ishobora byose kandi ni Imana ikora ibitandukanye n'iby'abana b'abantu. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo uyu mugoroba tuganire amagambo yongera kugira ngo atwijize mu masezerano yacu, yongera kugira ngo abashe kuduha imbaraga, yongera kugira ngo abashe byutse, yongera kugira ngo abashe kutuzura, tumenye aho duhagaze, tumenye naho tujya hariho. Haleluya, haleluya. Ndagira ngo tuganire ku mbaraga za Mwuka Wera, kuko Mwuka Wera niwe utubashisha, Mwuka Wera niwe udushoboza, Mwuka Wera niwe uduha imbaraga, Mwuka Wera niwe wenyine uzatuma tubona ijuru. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Buriya abarokore tujya tugira amahirwe yo kumenya iby'Imana ikora n'ibyivuga kuko tujya tuvugana nayo, sibyo ra? Abantu bajya bagenda nka bakajya ikibaho, nanjye kera najyaga njyayo, ariko ni ukuvuga ngo ikintu kiba kiri mu mutima wabo ni ukwizera, ariko ntago baba bari bugende ngo bavugane nayo. Siko kurira? Ariko twebwe dupfa kuvuga gusa, tugatera indirimbo n'ikorasi, Uwiteka akamanura ijambo rye tukumva uko avuga n'icyo dushakaho. Haleluya. Yesu nashimwe. Ntimufite amasezerano se? Haleluya. Biragoye kuba wakwitwa umurokore utizera Imana, utizera imbaraga z'Imana, utizera gukora kw'Imana. Ariko noneho wa muntu ugenda akavuga ati ngenda ngiye aho igikorera imirimo n'ibitangaza, nubwo itavugira nari buvugane nayo, ariko nzi ko nyisangayo. Haleluya. Uwo muntu murumva badafite kwizera gukomeye kandi yarangiza igakora imirimo n'ibitangaza. Haleluya. Hari abantu bajya basenga kangahe ku munsi, ngira ngo ni 4, ariko twebwe twasenga rimwe. Ni Abisilamu. Abisilamu basenga mu gitondo, saa 6 bagasenga, saa 9 bagasenga, na nijoro bagasenga. Ubwo murumva batagerageje ra? Ariko nta munsi n'umwe bari bavuga ngo mvuko Uwiteka Imana yambwiye. Haleluya. Ubwo murumva mutakomera Imana amashyi kubw'imirimo n'ibitangaza basha gushyira muri twe. Ese ubwo ngubwo tubashije gusenga nka 2 ntidusenge nka 4 nkabo, ntago ibintu byahinduka. Byanze bikunze bigomba guhinduka. Haleluya. Reka badusomere ijambo ry'Imana dukomeze tuganire ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Niryo jambo tugiye gusangiriramo uyu mugoroba cyane. Nabamanukira. Haleluya. Yes. Amen. Yesu nashimwe cyane. Eka dusome ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere umurongo wa 8. Aranditse ngo icyakora muzahabwa imbaraga Umwuka Wera nabamanukira kandi muzaba abagabo kumpamya
i Yerusalemu n'i Yudaya yose n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. Amena. Yesu nashimwe cyane. Kugira ngo nze kugenda nkomeza nansomere muri Luka 9:5 gusa, kugira ngo tuze kugenda tuganira. Gusoma buri wese araza kugenda yisomera, haba hariho amagambo menshi ariko umuntu abahisemo make kugira ngo tubashe gucunguza uburyo umwete. Luka 9:52. Bima Yesu icumbi. 9:5. Ego kadusome mu izina rya Yesu. Luka 9:54. Abigishwa be Yakobo na Yohana yego babibonye baramubaza bati, Databuja, urashaka ko dutegeka umuriro ngo uve mu ijuru ubarimbure nk'uko Eliya yabikoze? Yes ati. Ariko arahindukira arabacyaha ati, ntimuzi umwuka ubarimo uwo ari wo, kuko umwana w'umuntu ataje kurimbura abantu ahubwo yaje kubakiza. Amen. Amen. Muvuge ngo amen. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo tubamo, ibyo tugendamo, ibyo dukora Yesu arabizi. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Dusomye amagambo meza mu byakozwe n'intumwa, ariyo tuza kugira ngo dukomeze tugende turebe imbaraga za Mwuka Wera icyo zimara, naho zituruka, n'igihe zizira, nuko zikora. Yesu nashimwe cyane. Dusoma andi magambo hano muri Luka y'ukuntu Yesu yari ari kumwe n'abigishwa be, ngo arangije aragenda, ngo kandi we Yesu yari afite ububasha n'ubu afite ububasha burenze n'ubwo yari afite mbere. Yesu nashimwe. Siko bimeze. Barangije aragenda ngo ajya gushaka icumbi, ngo asabye icumbi bararimwima. Bamaze kumwima icumbi, birangije abigishwa Petero na Yohana ngo bararakara cyane. Ariko Yesu kuko atazanywe no kugira ngo ateze intambara cyangwa guhora abana b'abantu, ahubwo yaje kuducungura. Haleluya. Ngo nuko baramubwira bati, dutegeke umuriro umanuke ubatwike. Haleluya. Nkuko Eliya yabikoze. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ku bwacu, ku bw'abana b'abantu twari kwivuga kubera ko badusuzuguye, kubera yuko bigenze gutyo, ariko Yesu we ntago ari uko nguko. Yesu umutima we suko. Niyo mpamvu Yesu agenda buri munsi ngo adutakambira, dusabira imbabazi, natwe twamusaba dufite na bya bindi akatwemerera. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Hari igihe umuntu asenga ariko mu mutima adahamanya n'Imana ishobora byose ko ashobora kugirirwa neza, kubera ibyo ahetse, kubera ibyo afite, kubera ibyo atekereza, kubera ibyo arimo. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ariko Yesu ababizi akabireba akavuga ati, ibyo aribyo byose nubwo uyu muntu afite ibi bintu nduwanjye, ntago naziwe n'abazima gusa, n'aba ngaba bashobora guhinduka, ariko no mu gihe batari bahinduka ndabereka ineza yanjye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Erega wikangwa n'ibyo ubona, wikangwa n'ibyo ufite. Hari Imana ishobora byose. Yesu nashimwe. Hari Imana iza guhindura bya bindi wabonaga ko bidashoboka guhinduka. Hari Imana iza kubikora igahinduranya ibihe. Haleluya. Kuko Yesu ari kumwe nawe. Yesu nashimwe cyane. Yesu n'umugwaneza. Yesu agira impuhwe. Yesu agira n'imbabazi. Haleluya. Niyo mpamvu Yesu bamuzaniye ngo umuntu wakoze icyaha, ngo arangije bose baramuteragana, ngo ndetse bashaka no kumwica, ngo arangije nta kindi yakoze, ngo Yesu arunama gusa. Haleluya. Yunamye bose bashyira muri miruwari akajya bareba. Haleluya. Areba uwabanjije kumufata, areba uwamushoreye, areba umuhagaze inyuma, areba ushaka kumutera amabuye, aravuga ati wowe uri umurozi. Arangije abona undi aravuga ati wowe uri umujura. Arangije abona undi aravuga ati wowe wamaze abantu bateranye bashyiraho amacakubiri. Ariko se, haleluya, Yesu ngo arangije yubuye umutwe, kubera ko imitima yabo itari ifite imbaraga zo kugira ngo bahamye, asanga bose bagize gute? Bagiye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane.
ariko ndagira ngo nkubwire ngo ibyino mu isi hanga amaso iby'ijuru. Numara guhanga amaso iby'ijuru utumbire Uwiteka Imana ishobora byose, yaba yari yavugana nawe yaba itari yavugana nawe, ariko irahari. Yesu ashimwe cyane. Ntago kuba idahari ari uko mutavuganye, oya. Ntago kuba itagusubije ari uko idahari. Ntago kuba ukode wagusoye mu nzu ari uko idahari. Ntago kuba waburaye ari uko idahari. Ntago kuba abana bari ku ishuri babyeyi zarabaye nyinshi ukabara n'icyo uvuga ari uko idahari. Haleluya. Iza mu bumana bwayo, ikazira igihe cyayo, ikaza gukora icyo yitumye. Haleluya. Gitandukanye n'icy'umwana w'umuntu atekereza. Haleluya. Hari igihe wabuze minerivare wenda uvuga uti wenda yaba nari mbonye igice cyangwa se nari mbonye wenda aya n'aya, ibindi nkazagenda ngerageza ngenda ndeba nkababwira bakanyihanganira. Ariko Imana yo yareba igasanga nibyo bizagukoza isoni kurenza kubiretse gatoya. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yarangiza ikabiretse gatoya kugira ngo ibashe gucira inzira wishyure ya minerivare yose. Haleluya. Ariko nta bantu Imana yigeze igirira neza ngo bazamure ibiganza batere haleluya. Haleluya. Burya iyo uri mu nzu y'Imana biratandukanye kugira ngo Satani ukuntu aba yiriwe gukubita cyangwa karagukubita ngo ugume nk'uko wari uri. Ugomba kumwiyamuka mubwira uti mva inyuma Satani. Haleluya. Ndi mu nzu y'Uwiteka, ntago mu nzu y'Uwiteka ari aho bababarira, mu nzu y'Uwiteka naho bishimira. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Kuko buriya iyo ugiye kureba buri muntu wese, hari bamwe basenga ukagambirira kugira ngo ukiranuke, ugende neza, ukore neza, bigaragara uhamye Imana. Kuko umuntu iyo yumva adasobanutse, atisobanukiwe, adafitanye ubusabane n'Imana, ntago ashobora guhamya Uwiteka Imana ishobora byose. Siko bimezera? Waba wavuye gusambana, wahura n'umuntu muziranye ugatinyuka kuvuga Yesu ashimwe, biraruhishe. Haleluya. Ariko iyo uzi neza yuko ufitanye ubusabane n'Imana, nta kigukanga, kuko uratekereza ukavuga ngo iyatabaye Edouard nanjye zantabara. Haleluya. Iyarengeye Musafiri nanjye zandengera. Iyatabaye Margarita nanjye zabana nanjye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Erega ntago byatinze. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya. Ariko no kuvuga ngo hari ikintu tutagomba kwiringira. Haleluya. Ntago tugomba kwiringira ubukire. Bibiliya irabivuga neza. Bibiliya ikabivuga muri Timoteyo wa mbere ibice 6 umurongo wa 17 kugera nko ku murongo wa 19. Ivuga neza ikakubwira ngo bike ubutunzi bwawe. Haleluya. Neza heza hatari hano mu isi, ngo kandi ugire impuhwe. Yesu nashimwe cyane. Kandi bitangana umutima ukeye. Sibyo ra? Haleluya. Ariko ngira ngo hari nabo bigora gutanga rifuti. Yesu ashimwe cyane. Kandi rifuti ntago rwose imodoka ntari buyitware, ntari buyikwambure. Kandi urakijijwe, murajya ku rusengero rumwe, warangiza ukavuga uti nanjye batera tuzajya mu ijuru, ukazamura nanjye uti ndimo. Ubwo se urahari? Urahari murokore? Yesu nashimwe. Haleluya. Ibyo rero ni ukuvuga ngo ubwo butunzi bwose ntacyo bumaze, ayo mazu meza ntacyo maze, izo modoka nziza ntacyo zimaze. Ni ukuvuga ngo ijambo riravuga ngo umukire nuwirata Yesu, nukira afite Yesu. Haleluya. Mwifurije gukira ufite Yesu, ugakira mu buryo bw'umwuka, ugakira no mu buryo bw'umubiri nk'uko Dawudi yabivuze, kuko ntago wasuzugurika ngo ushimishe Imana. Haleluya. Kuko n'imirimo y'Imana ikeneye ubushobozi, ariko se kubiguha n'ubundi utazagira icyo utanga, ubwo ishatse ntiyabiretse. Haleluya. Birakwiye rero yuko dufata ijambo tukaryigeraho, twamara kuryigeraho tukarikurikiza, tugakora igikwiye kuri ryo, tugakora igisa nuko risaba. Haleluya. Ntago ari ukurisoma gusa cyangwa turyumve gusa, wenda umuvuga butumwa rivuge cyangwa umushumba rivuge, nurangiza wumve yuko rireba abandi we ritakureba.
banza wumve yuko nawe uvuga uti mbese koko nanjye kuko ibyo bintu njyewe bimeze biti, ese niba atari byo nakora iki? Nicyo tugiye kuganira kuri Mwuka Wera. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Buriya abantu benshi iyo badafite Mwuka Wera bahora mu mubiri. Yesu ashimwe cyane. Iyo abantu badafite Mwuka Wera bakorera mu mubiri, batura mu mubiri, bakarara mu mubiri, bakaba mu mubiri igihe cyose. Haleluya. Yasenga agasengera mu mubiri, yabwiriza akabwiriza mu mubiri, icyo akoze cyose akagikora ari mu mubiri, naho bibere. Abo bantu rero ikintu kizabakubwira ntago bagira ishyikizo, bahora mu ruzerero. Haleluya. Kubera yuko ahantu ari ntago ahizeye, ntago yizeye yuko ashobora kuhabonera umugisha kuko nawe ntacyaha amaze. Haleluya. Bameze nk'abantu, buriya nitegereje abantu bo ku mupaka, buriya akenshi iyo umuntu aba ahantu ku mupaka atizeye umutekano w'igihugu kimwe muri ibyo, ntago ashobora kugira icyangombwa kimwe. Haleluya. Agira ibyangombwa byinshi, icyo muri iki gihugu n'icya kiriya, kugira ngo hano nibikomaho gatoya yambuka avuga ati ngewe nduyu n'uyu. Haleluya. Niba mubaza ati se hariya kuvuga ati reka da. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Mwuka Wera dusobanurire. Ariko ubwo buzima bw'umukristo ntabwo bwagombye kubaho k'umuntu wamenye Imana. Haleluya. Umutangizi we byashoboka. Ariko se niba umaze imyaka 5, 10, 7, 9, 15 utari wagira ngo utekereze uvuga uti ese ngewe iwacu ni hehe? Haleluya. Buriya naritegereje nsanga ndeba inyamaswa zose, tureke n'abantu, nta nyamaswa n'imwe itamenya ahantu irara. Hari ubwo wari wavugana nawe ngo uyibaze ngo uri butahise amuduha? Hari ubwo wari wayibaza ngo uri butahe Kayonza? Niyo yavuye Kayonza iza gutorera inaha, zarangiza nimugoroba zigafata umurongo ari 10 cyangwa ari 20 zikavuga ziti turatashye. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Zigataha Kayonza kandi ntiziyowe, ntizinavuga ati twakererewe reka turare. Oya. Ariko barokore mwe, mureke dusubire ku isoko. Hari umurokore ushobora kureba ugasanga barizwa nko mu macacane, kwibaza ukavuga ati ariko se mu macacane cyangwa 5 hose yanditse mu gitabo. Kuwa mbere ari kwa Mana barakoze, kuwa gatatu ari kwa Rugagi wenda kibaho, naho kandi nawe waranditse aho hose aranditse mu gitabo. Kuwa gatandatu ari kwa Bosiko. Haleluya. Yarangiza wenda ku cyumweru akajisha akajya muri ADPR. Abo bakristo turabafite biyi misi. Ariko bene data, ngewe ndi imbere yanyu ndagira ngo tuvuge mu uyu munsi, Imana ingirire neza namwe mu byumve nkuko mbyumva. Hose ari mu gitabo. Ese uwo muntu koko uzasanga uzamubara nk'umukristo, uzamubara nk'umurokore, uzamubara nk'umupagani, uzamubara nk'iki? Ni inzererezi. Bibiliya iravuga ngo ni inzererezi zo mu mwuka. Ni nacyo gituma usanga umuntu yaragiye kugira ngo yicara agiye gufashwa cyangwa se agirire n'abandi akamaro, kuko buryo umuntu azamutse mu buryo bwo mu mwuka agirira abandi bene se umumaro. Haleluya. Ni ukuvuga ngo kujya gushaka umuntu hehe nahe kugira ngo wowe umubwire ikibazo cyawe cyangwa se umubwire uti ngwino dusenge, ubanza kugira ngo urebe muri bene so ba hafi mu bana bakuzi, kugira ngo utagira gute utajya kubanza kwisobanura. Warabatijwe? Narabatijwe. Wabatirijwe he? Aha. Haleluya. Haleluya. Kuko umuntu utakuzi arakubaza, ariko umuntu ukuzi aba akuzi koko. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Birakwiye kugira ngo tubashe kuba barokore bafite inzira zigana Siyoni. Kuki umwe akajijisha muri ADPR?
haleluya. Birakwiye kugira ngo usenge wumva amanya n'umutima wawe, we guta umwanya wo kujugunya n'itike yawe ugenda uri gushyushya intebe gusa. muri make kuki umara kubitamo igitambaro nuko bimeze kandi yavana agashyiramo kora kubera ko ntacyo bimurebaho, yajya handi akambara ikabutura. haleluya. kuki umara kubitamo igitambaro agatega n'amatwi akayatega ye cyane, akajya muri ADP agakupa agashaka perika akayirambikaho kugira ngo bigaragare yuko ari uwejejwe. haleluya. Yesu ashimwe cyane. Yesu ibyo byose yarabivuze kandi Yesu ibyo byose arabizi. Ni niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo aho uryama Yesu arahazi, aho ukorera Yesu arahazi, aho usengera Yesu arahazi, naho uteranyiriza abandi Yesu arahazi. haleluya. naho ukorera ibi byose Yesu arahazi. ariko Yesu aracyagutegeye amaboko, Yesu aracyakurindiriye, Yesu aracyagufiteho kugira ngo akugirire neza. haleluya. Yesu nashimwe cyane. buriya abantu benshi bajya bibaza ngo Yesu yarateze kwa Lazaro, ariko ntabwo yatinze twebwe kubw'abana b'abantu cyari cyo gihe, ndetse n'intumwa ze kubera ko zitari zakabona mwuka wera zari zikimeze nkatwe, ne kuvuga mwebwe nkatwe, nanjye ndimo. Yesu nashimwe cyane. ni nacyo gituma cyagiye kuko zitari zagahabwa izindi mbaraga zamubwiye ngo tumanure umuriro tubatwike. Yesu arahindukira arabareba, ni nkaho yakababwiye ati sha, ati muri bigoryi byanjye. haleluya. ariko Yesu ngo ahindukiye ngo arabareba aravuga ati suko. Yesu nashimwe cyane. agiye no kuzura Lazaro, mwibuke ukuntu niba mwarigeze mwasoma intumwa zaramubwiye ngo wiyibagije uko byatugendekeye cyagiye, none usubiyeyo ariko ubwo ugira ubwenge. haleluya. haleluya. ariko nagira ngo mubwire ngo niba warasenze rimwe bikanga, ugasenga kabiri bikanga, ugasenga gatatu bikanga, komeza usenge. Yesu agutegeye amaboko. umugisha wawe hari uhuri, kuko buriya umugisha wawe ni uwawe. Yesu nashimwe cyane. umuntu ajya avukana amahirwe rwose, ibyo buri muntu wese Imana iramurema akavuka kuri mama we na papa we ikamuha amahirwe, ariko nta mugisha w'ubuntu ujya ubaho. nta mugisha w'ubuntu kuva ku ba kera tugeze n'uyu munsi, nta mugisha w'ubuntu. umugisha umuntu arawukorera, Imana ikawumuha, kandi yamara kugusezeranya uwo mugisha usabwe kuwurinda kuko ufite kondisiyo. haleluya. Yesu nashimwe cyane. ijambo ry'Uwiteka riravuga ngo ndagutunganyije ngo ariko singize ne. haleluya. Yesu nashimwe cyane. ni ukuvuga ngo ntago rega buriya Imana ikemura kimwe, inyuma yawe hari ikindi. haleluya. Yesu nashimwe. se mugira ngo ibikemuriye rimwe twagaruka? ntago bishoboka. haleluya. ntabwo ibikemuriye rimwe twagaruka imbere yayo, kandi ijambo ryayo riratubwira ngo kwizera kwacu Imana ishobora byose nta kindi kintu yaturemeye uretse kwirabya no kuyihimbaza. hari uwari wabona amafaranga se ngo ayishyire? naho tugomba kuyajyana ntabwo tuyazana yose. haleluya. Yesu nashimwe. ujya gutekereza ukavuga, ugasenga ukavuga Uwiteka Mana nungirira neza, ugakora ibi n'ibi, nungenza utya bikagenda gutya, zazana ituro ry'ishimwe. Imana maze yajya gupima ikagushyira ku munzane, cya kindi wasengeraga wa muntu wenda wari warakwambuye, ka kazi wari warabuze ukabura kabonye, wa muntu wari warakwambuye akaba arakwishyuye, yagukubita miliyoni 5, watekereza icy'icumi ugasanga ni 500. kavuga uti birashoboka se? 500 arimo igishoro. kandi ntumenye yuko igishoro cya mbere wo gushora k'Uwiteka. haleluya. Yesu nashimwe. byarangiza bikagira kukuviramo urubanza rukomeye. haleluya. ariko Yesu yabwiye Nikodemu ati hahandi wari uri. Yesu nashimwe. burya narakurebaga. Yesu ashimwe cyane. kandi
kandi cyagiye uri gutakamba upfukama amavi wayakubye warize amaso wayatoneye. haleluya, Yesu nashimwe. wari urimo uvuga uti Uwiteka we, uramutse ungiriye neza ukanyamurira kino kintu ukangirira gutya, nanjye nzajya ubigenza neza. haleluya. ariko nyamara ntago wibuka. ndagira ngo twibuke, kuko njye numvisha Imana igomba kutugirira neza. haleluya. numvisha Imana igomba kutugirira neza, uko ntekereza ko igomba kungirira neza, nkizera ko igomba kungirira neza, nawe ndashaka yuko ikugirira neza. haleluya. ariko mu kukugirira neza hari ikintu ugomba kubanza gukora, hari inzira ugomba kubanza gutunganya. haleluya. Yesu ashimwe cyane. biratangaje guhura n'umurokore wamusuhuza ngo Yesu ashimwe akijijisha cyane. ngewe nka batatu wamusuhuza uti Yesu ashimwe kubera amadini arimo, agahita yijijisha, ukavuga ati ariko se ntago yumvishe, ugashaka kongera, ukabona rwose ntago bimureba, nta nubwo yigeze abona yuko akuzi, ariko kubera yuko uwe ni ukuvuga ngo uragira ngo murajyana, inzira urimo ntago ari yarimo, yatiye umwende. haleluya. Yesu nashimwe cyane. haleluya, haleluya, haleluya. ariko muhumure, Imana igomba kutugirira neza. haleluya. Imana izatumwakura. haleluya. hari agakorasi nkunda kavuga ngo yewe biruhanya tuza kuzamuka, yewe biruhanya tuza kuzamuka, biruhanya tuza kuzamuka, yewe biruhanya tuza kuzamuka, abagabo bakijijwe baza kuzamuka, yewe biruhanya tuza kuzamuka, yewe biruhanya tuza kuzamuka, yewe biruhanya tuza kuzamuka. nawe wishyiremo. haleluya. umukobwa yishyiremo, umumama yishyiremo, buri wese yishyiremo, yumve ko azazamuka akagerayo. haleluya. Yesu nashimwe cyane. haleluya. ariko ndagira ngo dusoreze kuri iri jambo. haleluya. dusoreze ku ijambo riri muri Zaburi. ni Zaburi ya 86 umurongo wa 17. kadusome Zaburi ya 86:17. unyereke ikimenyetso cy'ibyiza, kugira ngo abanyanga bakirebe bamware, kuko Uwiteka untabaye ukamara umubabaro. haleluya. Yesu nashimwe. Uwiteka aratubwiye ngo, Dawudi yavuze neza arangije aravuga ati ungereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bose bamware. haleluya. muri uyu mugoroba rero nkuzaniye kugirirwa neza n'Imana. haleluya. ndagira ngo wakire kugirirwa neza n'Imana. haleluya. ndakira ngo umutima wawe uzamure kwizera, uwakire kugirirwa neza n'Uwiteka Imana ishobora byose. haleluya. umumama yakire kugirirwa neza n'Uwiteka Imana ishobora byose, kuko yabashije kunesha agakiranuka mu bikomeye. haleluya. umukobwa yakire kugirirwa neza n'Uwiteka Imana ishobora byose, kuko yabashije kunesha mu bukobwa bwe. umusore yakire kugirirwa neza n'Uwiteka Imana ishobora byose, kuko yabashije kunesha. haleluya. Yesu nashimwe cyane. hari Imana ifite kugira neza, hari Imana ifite kuturengera, hari Imana ifite kudutabara muri uyu mugoroba. haleluya. Yesu nashimwe cyane. hari Imana ifite imbabazi, hari Imana ifite byose, bya bindi ubura, bya bindi bikugoye, ibyo umaranye igihe uko wabuze uko ubigenza, ibyo udafitiye igisubizo. nkuzaniye ijambo rikubwira ngo humura, Uwiteka agufitiye igisubizo, humura, Uwiteka agufitiye ubutabazi, humura, Uwiteka agufitiye imbabazi. haleluya. Yesu nashimwe cyane. haleluya.
uwiteka agutegeye amaboko kugira ngo ubashe kuza kugirire neza. hari igihe wagerageje biranga, imyaka myinshi uragerageza biranga, urashakisha biranga, ariko uyu munsi zamura kwizera ubashe kumva yuko uwiteka agiye kugira icyo arema ku buzima bwawe. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya, Imana ni nziza. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Ijambo ry'Uwiteka ryarambwiye kuko Uwiteka agira imbabazi, kuko Uwiteka ashobora byose, ngo Yabesi atakambira Uwiteka. bari baramutaye, bari baramujugunye, ngo amaze gutakambira Uwiteka, ngo abwire Uwiteka, ngo aramubwira ngo aramusaba ngo icyamba. Haleluya, Yesu nashimwe. Cyamukampa umugisha, cyamukankomeza amaboko, cyamukangirira neza. Haleluya, Yesu nashimwe. ngo Uwiteka arangije amugirira neza nk'uko yamusabye. Haleluya, Yesu nashimwe. Ese muri mwese hari umaze igihe nk'icyahana kugira ngo twumve? Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Ndagira ngo dusoze, uzamure kwizera. Haleluya, uzamure kwizera kwawe. Haleluya, kuko Uwiteka Imana ishobora byose iyo abashije kugukura muri gakondo y'iwanyu, iyo abashije kugukura muri bya bindi, iyo abashije kugukura ahandi nawe uzi, Uwiteka Imana afite umugambi wo kukugirira neza. ntago azaguta, ntago azaguhana, ntago azagukoza isoni. humura, n'Uwiteka Imana ifite byose. Haleluya, Yesu nashimwe. tuzamure Imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Uwiteka ni mwiza, Uwiteka afite byose. ariko ndagira ngo nkubwire, umenye yuko uko nkubwiye mu mutima wawe, wizere yuko uyu mwaka, mbere yuko uyu mwaka urangira, Uwiteka aje kukugirira neza, Uwiteka aje kukurengera, Uwiteka aje kukurwanirira, Uwiteka aje kugukura muri wa muriro wabonaga ugiye kugwamo, Uwiteka aje kugukiza ba bamedi bakwirukankana, Uwiteka aje gufatisha akaboko ke abo bafilisitiya bose bari imbere yawe. Uwiteka abaha umugisha, kandi Uwiteka abarebe neza. Imana ishobora byose, yifite byose, ibaramburira ikiganza cyayo, mubone mu kaboko kayo kwera no gukiranuka. ubutabazi bwawe ubuhanga amaso ku Uwiteka. icyubahiro kibi cy'Uwiteka, imbaraga zikomeze kuganza hagati muri mwe ubu n'iteka ryose. Amen.